Hello guys, mumeze neza turabashuje aho muherereye hose. Imana yo mu ijuru twizeye ko ikomeje kandi kubarinda no kubagirira neza. So rero nkuko mubizi uyu ni wa mwanya tuzadufata twiga gucuranga injana z'ibisirimba amasebeni muri style y'ikinyamurenge zihimbaza Imana. Uyu ni wa mwanya wacu mwiza rero nkuko mubireba twatangiye ducuranga. Imbere yacu hari igikoresho bita piano. Nje mugiye gukorana nk'ibisanzwe, nitwa Mbangutse. Ninjye usanzwe gukunda gukorera kuri channel Rwamika TV. Rero tubahaye ikaze kuri Rwamika TV muri uyu mwanya mwebwe mukurikiye channel Rwamika TV. Kandi twongeye gushimira umuntu wese waba warakoze subscribe, turamushimiye cyane. Imana yo mu ijuru imuheze umugisha. Aho uri hose uzi ko wakoze subscribe kuri Rwamika TV, warakoze cyane. Aho uri hose turagushimiye. Nawe muntu niba aribwo ukigera kuri Rwamika TV utarakora subscribe, urashishikarizwa cyangwa se urasabwa gukora subscribe kugira ngo amasomo yose tuzoza dukora agushikeho uri uwa mbere. Isomo ryose dukoze rigisohoka gutya rya mbere kugeraho uri uwa mbere. Kora subscribe, ufungura inzogera kugira ngo ibintu byose dukoze bizoza bikugeraho. Muhawe ikaze rero bano bakurikira Rwamika TV, abanyeshuri bacu. Reka dutangire twige kara kantu ntangiye ndimo gucuranga. Na akantu k'agasebeni sebeni. Hari nk'ukuntu wenda uburimo gucuranga indirimbo runaka bisanzwe yo muri sebeni, noneho hahandi abantu baba bacecetse barimo kusimbuka gusa babyina, ukaba wabura nk'icyo ukora, ukaba wabura icyo ucuranga. Nico kintu turimo gukora, turimo turashaka nk'akantu waba ukora muri wa mwanya abantu bacecetse. Tusa nkaho tugeze no kubyerekanaho, ariko ubaye utarabifashe cyangwa aribwo kigera kuri channel navyo ibi bizagufasha. Reka dukomeze. Tugiye gutangira twitona usa nk'utitiza intoki nyine, akandi mangira ngo muzagire speed no mu ntoki, usa nk'uzititiza gake gutya. Murarireba rino nota, nizeye ko muribona. None ngiye kugenda nitonze buke buke kugira ngo umuntu wese abashe kureba ukuntu ndimo gutwara intoki.
reka dusoreze ahangaha. Imana yo mu ijuru aheze umugisha. Umuntu utazakabona tuzasubiramo, ariko dusubiremo bwa nyuma. Reka dusoreze ahangaha rero, umuntu utazakabona tuzasubiramo. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Murakoze cyane.